Iyo ugeze mu mujyi wa Karongi rwagati uhita ubona ko nta hantu imodoka ziparika cyangwa se gare ihari. Imodoka zitwara abagenzi zo zahagararaga mbere y'aho zikorera, ugasanga ziparika mu muhanda. Nyuma y'uko babimuriye ahandi, bamwe mu bashoferi baganiye na Royal TV bavuga ko gukorera aho babimuriye bibabangamira cyane, kuko ngo hari umwanda mwinshi kandi hakaba hanateye impungenge kubera ikiraro imodoka zambukiraho. Ikibazo cy'ino gare ni uko ntabwo hameze neza, hari umwanda, icyakabiri ntabwo wakoze neza. Ikindi ni uko ikiraro imodoka zirimo kwambukiraho nacyo cyacitse, bigaragara ko imodoka ishobora no kuba yagwamo. Icyo kintu giteye impungenge, ahandi ho nta kibazo cyari kirimo. Aba bashoferi bakomeza bavuga ko mu gihe bagitegereje ko bubakirwa gare nyirizina, basaba ubuyobozi ko bwabafasha bukabatunganyiriza aho bakorera kuri ubu, kuko ngo wasanga umwanda ukabije ndetse n'umukungugu mwinshi, bityo bagasaba ko byibuza hazajya hamenwa amazi. Gari hari ni mu muhanda, ntabwo gari yari yatunganywa, niho hepfo hariyo munsi muhanda, aha niho rero harisaga naho hari hanini, ariko ikibazo ni uko hadatunganyije. Icyo dusaba ni uko bahadukorera bagatsindagira bakamera muri tako, kuko harimo imigunguzo, harimo n'ibinogo, hanyuma ikindi bakagerageza no kumenamo n'amazi, hanyuma bakadukora na kiriya kiraro kuko ko kiduteye impungenge cyane. Kuri iki kibazo ubuyobozi bw'akarere ka Karongi ntibwabonetse kugira ngo bugire icyo bukivugaho kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru. Gusa mu nkuru twabagejejeho mu minsi ishize, ubuyobozi bwumvikanaga buvuga ko igishushanyo mbonera cya gare gihari, gusa ngo hakaba hagishakishwa abafatanyabikorwa kugira ngo yubakwe. Igisubizo cyumvikana nk'ikidatanga icyizere ku gihe runaka iyi gare izubakirwa. Iyo gare tuvuga nibura igishushanyo kirahari, turimo gushaka abafatanyabikorwa batwubakira kugira ngo bubake iyo gare nziza.